Aro iyi misozi unzanyemo vraiment, ubu iyi misozi, ubu ndarushye, ubu ndimo ndazamuka. Hajya ngo niwe bita Napoleon, ngo yewe data we. Oya, ariko iyi misozi wanzanyemo ntabwo nayemera. Ubusunza nkwishyura angahe? Ntabwo nabyemera, ariko komisiyoneri w'agacamanuza yanuzaho iyo mugiye kurangira umuntu inzu, ubwo muba mwabukandagiyeho, eh? Ariko komisiyoneri mu kirangira nawe ngo anyoherereze ageze hehera? Aka abana bazi no gushushanya. Ndebera umunsi wose ninonegereje iki umukiriya wanjye. Izi saa bigeze sangahe? Ndebera ndakavuna ruhato ndagaswibara. Ubu arahagera sangahera? Ntabwo ari kubera ko amasaha yakuze. Ikibazo cy'abakene ni iki ngiki kabisa, Mba nibaza kamuhamagara, ariko ntahamagare n'umwe. Yego sha, ngo ugeze hehe? Oya, zamukira mwo ako kayira si kagufiya. Reka sha wana, aho hantu ni hagufi. Gera urazamuka gato, uhita ukata gutyo, uhita umbona. Ntari nicaye ku irembo, nta kibazo sha. God have mercy upon us. Banguka sha, banguka kabisa, banguka winyereza kuko njye hari ibindi bintu mba ngiye kujyamo. Tuba dufite ibintu byinshi byo kwitaho ushaka do. Sawa. Landlord, landlord. Ariko sha mama, nyweye ibiki? Mva nayo shaka do. Wewe witwa nde? Urahagana hehe? Ani isoni. Ariko landlord, ntabwo aribo bambwiye turi kuvugana kuri telefone ko ufite inzu zo kubamo? Bite sha? Ni karibu rero, ni karibu, karibu wicare. Amacumbi arahari kandi meza cyane. Mbo. Ngo haguruka nicare. Ufite intebe imwe, urabona ngiye ndicara kuki? Arega umukiriya wacu ni umwami. By the way, njye nanahaguruka ukicara, ariko se reka nkubaze ubundi kado. Urabona ukuntu nshaje, ushaka kugira ngo mpagarare wowe wicare? Si umbwiye se ko umukiriya ari umwami? Nimba atari umwami rero, mbwira njye gushakira ahandi amacumbi. Uvuze akantu ko gushakira ahandi amacumbi, nyaboneka uranyibutsa. Wakwicara mu byubahiro byawe nyaboneka. Nuko rero ngo kagira inkuru, uramagurukije, ariko ubu none uricaye. Iwanjye mu rugo. Iwawe mu rugo. Aha. None ubwo tugiye kubigenza gute? Ubundi inzu yawe nangahe? Inzu yanjye se sha urayishobora mwa? Inzu yanjye uri kumva haba harimo umuriro, hakaba harimo amazi, hakaba harimo na firigo, ibintu byose n'uburyamo byose ubisangamo. Ni 100,000. Oya, ndaguhasenga. Ariko sha senkani se mujye muzo basubura. Ariko ujya ubona abakiriya? Oya, abakiriya bo ndababona cyane yuko nawe uri umukiriya, kandi iyo wageze iwanjye ntabwo yongera kugenda. Ubeshye se? Ubundi va mu magambo bishyire mu bikorwa. Iyo nzu iri he? Utagiye kureba ukiriya wanjye, umukiriya mwiza nikundiye, inzu ni iyi ngiyi. Iki kizu gishaje se? Ikizu gishaje. Umuntu wo mu ofisiye nkanjye. Ariko sha umwofisi ugendera ibikapu bya bitatu abaho sha. Inde? Icyo gikapu wakiguza angahe? Iki kigurira amadolari 5. Amadolari 5 si Bishyira mu manyarwanda wumve. 7,000, si 7,000. Yego ko mwana umwe. Usakuriza mu rugo sha. Ariko uzi kuri ukubita umukiriya nitahukire se? Ndagaswa wanagenda, ndagaswa wowe ugiye ntanashaka undi ntari. Ya. Ariko nyine tukiri ku mafaranga 100,000, wabyemeye se? Oya, ndaguha senkani. Iyi nzu ntabwo ikwiye amafaranga 100,000. Mbese ubundi wigeze ujyamo imbere ngo urebe ukuntu imeze? Ahubwo ikibazo ni iki. Ubundi ino nzu, uri kumva, inzu nayirazwe na sogokuruza wanjye. Ndangije sogokuruza wanjye ayiha sogokuru, sogokuru ayiraga papa, uri kumva? Papa nanjye arayindaze. None akuntu ngana sha, nanjye kandi nzayiraga umuhungu wanjye. Hey, nzayiraga umuhungu. Nese ugira akantu kadakapfuye kuza? Oya. N'iyi nzu. Amafaranga ava muri ino nzu, niyo mpamvu nagucaga 100,000. Cyakoze reka nkwereke. Ukuyeho byibuze nka 200 yo kunywa agafege, nabonye unywa n'itabi ukanywa 99, 700, 800, nayiguha nta kibazo. Wapi, cinquante bro, cinquante. Ariko shanye ni bro, uri kubona tungana. Ah, muzehe, muzehe. Muzehe ni so wa so, uri kumva, na siko wanyu. Sasa rero ndabona byagoranye niba utari gutanga 100,000. Rero mu nzu iwanjye narazwe na sogokuruza wanjye, ndumva waba wigendeye. Ah. Okay, ntari. Ariko ubu ninde komisiyo yawe ndangiye ikintu gifite umutwe ugana gutya? Komisiyo kandi wasanga ari komisiyoneri kaba pasi agakoni. Ni kakoni nyine. Niba kundangiye. Ya. Wumva.